Yes, nongeye kubasuhuza bakunzi bacu, abakunzi ba Kigali CNN. Amahoro n'umugisha bigumane namwe aho muherereye hose mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda, igihugu dukunda cyane, kandi mbifuriza ishya n'ihirwe mu byo mwerekejeho amaboko byose. Ndabashimira kandi mwebwe mwamaze gukanda subscribe, ndetse namwe mudahwema gukanda like cyangwa se kuduha comment. Mwese Imana nibahe umugisha. Twihuse cyane, reka dutangirire kuri iyi nkuru kugira ngo mbabwire bimwe mu biteye ubwoba rwose kuri iyi nkuru. Umunsi w'ejo hagana nimugoroba, ubwo ni ejo itariki 4 uku kwezi nyine kwa 11 2024, nibwo inkuru kimenya bose, inkuru yabaye kimomo ko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje ko ku itariki ya 31 nyine ukwakira 2024 aribwo rwataye muri yombi Rurangirwa Wilson. Uyu Rurangirwa Wilson akaba ari uwamamaye nka Salongo, ndetse akaba akurikiranyweho ibyaha bigera kuri 4 byose. Umuvugizi nyine wa RIB Dr. Biteri Murangira akaba yaratangaje nyine, aribwo yatangaje ko uyu nyine Salongo yafashwe cyangwa se yatawe muri yombi nyuma y'iperereza nyine ngo ryari rimaze iminsi rimukorwaho. Rero uyu mugabo Salongo wamenyekanye nka Salongo akaba akurikiranyweho ibyaha birimo icyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, yezandonyi, gukoresha inyandiko mpimbano, kwiyitirira urwego rw'umwuga, impamyabushobozi, impamyabumenyi cyangwa se ubushobozi buhabwa umuntu wujuje ibyangombwa. Makuru yahise aba kimomo rero ku mbuga nkoranyambaga bitangira gucika, aho benshi bakomeje kwibaza ati se uyu Salongo waruzwi nk'umupfumu hambaye cyane aratinda muri gereza niba amaze gufatwa agafungwa? Ese kuko imbaraga ndetse n'ubushobozi afite, ndetse yakomeje yerekana ku mbuga nkoranyambaga ko ari umuntu ufite ibyo twakita super power, kuko aratinda muri gereza? Byinshi byavuzwe rero mu makomenti agiye atandukanye, nk'uko urwego rw'ubugenzacyaha nyine rwabitangaje mu masaha 9 ashize. igihe.com nacyo kikahita kibitangaza nyine, kibinyujije nyine ku rukuta rwayo rwa X. Komenti zabaye nyinshi rero, aho ngenda mbanyuriramo muri komenti zigiye zitandukanye zaranze nyine iyi nkuru, ndetse bamwe bagiye nyine batanga ibitekerezo byabo kuri iyi nkuru. Yes, nk'uyita nyine cyangwa se nk'uyitwa Byiringiro Samuel akaba yahise avuga ati nukuri bicuze rwose ibintu byo gupfumaguza ngo nabapfumu, ibi ni ibiki ubundi, imyuka mibi ya satani babashaka kudushyiramo. Mwakoze cyane Salongo yabeshye abanyarwanda benshi. Icyo nicyo gitekerezo cy'uyu nguyu. Undi nawe witwa Trace akadomo och akaba yavuze ati nagiye iwe banyibye amafaranga mu gihugu cyo hanze, sanga nta kirimo, ari umutubuzi kabombo. Barakoze rwose gutabara abaturage, yari yarabamaze. Namubeshye ko nta kintu mfite ngo ndebe ko abibona, mbona wapi. Uyu yakoze teste. Abanyarwanda rwose nabo kwirwanaho barabizi. Undi nawe yitwa cyangwa se wita Biruhane akaba yavuze ati RIB yari yaratinze rwose, umuntu ubeshya abaturage ngo agendera ku gataro kandi ari editing yakoreye kuri murandasi kugira ngo abemeze ko ari umupfumu ukomeye, ariko RIB ntimufunge n'igihe yahereye kugeza aho abona amafaranga yo kubaka ibikorwa remezo wenyine ku bujura yakoze. Undi witwa Born to Suffer akaba yagize ati Umupfumu Nyawe ntabwo afungika, ugitekereza kumuta muri yombi bucya wabyibagiwe. Aho niho twamucishirijemo ijisho rwose. Uyu nguyu yemeza ko ubundi Umupfumu Nyawe atajya afungwa. Uyu rero kuba bamufunze bigakunda rwose, ubwo nyine nta kirimo, bamunyujijemo ijisho nk'uko akomeza abivuga. Ni byinshi byagiye bivugwa
bivugwa ku mbuga nkoranyambaga, ni byinshi byagiye bivugwaho rwose, bamwe batanga ibitekerezo bavuga ati RIB rwose mwari mwaratinze kuko yacucuye benshi, yacucuye abanyarwanda benshi. Hanyuma bamwe bagenda bibaza bati se ubundi ko ibi biba babireba kuki batinda guta muri yombi abantu nk'aba? Ubupfumu mu Rwanda ntago bwemewe, icyemewe ni ubuvuzi gakondo, kandi nabwo ababukora bakaba bafite ibyangombwa koko bigaragara ko ibyo bakora nyine ari ubuvuzi gakondo buzwi kandi bufitiwe icyizere. Ariko abantu biyita abapfumu, abantu bita ko bagaruza ibyibwe, abo bose akenshi aba ari abatubuzi. Ni byinshi byagiye bivugwa na benshi. Noneho rero bamwe bakavuga ati ababyizeraga cyangwa se abamwizeraga, reka turebe koko niba afite izo mbaraga zidasanzwe, turebe ko yikura nyine imbere y'ubutabera nta kindi kimubayeho, naho ubundi rwose baraje babone ko ari ubutubuzi ku mapingu, rwose nta watubura. Ibyinshi byagiye bivugwa. Ni Kigali CNN, nkomeje gukurikirana aho ndi bubagezeho byinshi bitandukanye kuri iyi nkuru, ndetse kandi ndi gukurikirana n'amakuru ku rubanza rwafata ku mavuta, aho ubu ari mu rukiko nyine, aho ari kuburana ku ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo, aho rwose ndi bukomeze nyine gukurikirana ibiri kubera muri urwo rukiko, nkaba ndi buze kubagerezaho amakuru agezweho nyine kuri iyo nkuru. Nkubwira ntikanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane mu makuru yacu ari buze kuba agaruka. Ni Kigali CNN nakagaruka, nkushimira wowe wakanze subscribe. Ciao ciao.